Mudugu, mudugudu, zanira iyo makasi, zana. Kuyogosha. Zana n'izo ndabyo aho ngaho. Kuzikoresha ikintu wahagaze. Gusa mwana wawe, ntabwo uzi ko uyu munsi ari umunsi mukuru wa Saint Valentin? Ngiye kubiha chéri wanjye indabyo, nizikura azajya akatisha uyu mukasi. Iyi n'umuntu w'umusaza ajya muri ibyo bintu. Erega mwana wawe, ntabwo nshaje, ndacyari mutoya. Nanjye se wacu tukajyana ko nambaye umutuku n'umukara? Oya mwana we, rwose wowe sigara mu rugo, ndibuze kukuzanira bombo. Imyaka yo gukundana ntabwo wari wayigera, sibyo mudugu? Sigarayo, ndaje rwose kano kanya Seko gushira umute, Nta kundi nyine shira umute. Ibi bintu koko bibaye gute koko kuri Saint Valentin koko? None se nyine urabizi ko urupfu ntirujya ruteguza, Iyo urupfu rudateguza rero, ewa aho ruziye hose nyine kubyakira birakugora, ariko ugomba kubyakira. Mwese mana, ubu chéri we basi yabimenye? Kimwe nuko ashobora kuba atabimenye. Ahubwo tudatinze aha ngaha, duhaguruke tugende tujye kumutabara. Ese ubu koko izi ndabo koko zose mana? Tugende tugere no ku irimbi. Numvisha bavuga ko wenda n'indabo zabaye ikibazo. Tugende tubafashe, tubahereze n'izi Mbega ngizi. inkuru y'incamugongo! Nta kundi byagenda mu buzima bundi. Biba biba basi uku cy'urupfu koko, iyo basi we rwavugaga basi umuntu akazapfana na Saint Valentin irangiye. Rega n'ubundi ugomba kwibuka ko Imana hari ibanga yaduhishe, urumva? Ariko urupfu ni indusha. Tugende mwana, kereka umuntu abasha kubona urupfu. Chéri we ko yatinze? Arabona naje kuba icyapa hano, telefone ntayiriho. Sindamenya aturuka he. Naho ubonetse umugwiza ukuri rwose, uriya mwana yararenganye ngukwiye. Kavuge bite ko wicaye ahangaha? Mfite nabyo wa kigabo. Cyakoze shaka ubwire ntakubeshye, wavukiye kuruha pe. Ushatse kuvuga iki? None se izi ndaba ko wicaye ahangaha, nawe urimo kugenda hariya ku irimbi? Njya hese ko napanze guhura na chéri ahangaha, duhurira ahangaha. Njye nakubwira ko Tukajya Ntabwo wamenya amakuru ko chéri we yapfuye. Sinabikubwiraga nseko. Habure gupfa ubugabo nkamwe bureshya gutya wapfe chéri wanjye. Njye nasezeranye na chéri wanjye yuko azapfa nyuma ya Saint Valentin, kandi nabwo yapfa tukajyana. Sawa, si turi kuvuga ukatubwira nabi. Ubwo banze ko tujya ku irimbi rero. Ako man, uzi ko n'izi ndabo ziri kutwumira? Man, muve mu maso, twapanze chéri ko duhurira ahangaha. Kwirimbi kuvuga ko hari ikibazo cy'indabo, waje koko tukajya gusiza ikibazo zitaguma. Mwasaze mwe, mwabuze aho musara mbere ko mujya gusara. Yanze kutwumva nyine, ariko ibyo tukubwira byose icara umutegereje, ariko ibyo urimo byose umenye ko izi ndabo tuzijyanye kumva ye. Mwihute nyine muzijyane. Ukuri ntacyo gutwaye sha uziga. Ngo bivuye kwahirira inkwavu. Ahubwo akwita Chéri wanjye mu maso. Twigendere. Wo kugira apfa yapfa mwiza. Ko nashira umutete mu ndinde ese we ko usigaye wicaye ahangaha? Ngiye ntegereje chéri ahangaha. Chéri wawe, dore ubu izi ndabyo njyanye nizo kujyana ku irimbi, izindi nkazishyira chéri. Ntaguze ko chéri wawe yapfuye? Ngo iki? Chéri wawe yapfuye. Chéri wanjye apfa, aramutse apfuye atambwiye n'izi ndabo nirirwanye njye yahita mbona. Ariko rero tukubwire dusubire ibindi, sibyo? Ufite inkwavu ko mbona wahiririye inkwavu? Gusa umunetse ko we wajya ntabwo tuvuye ku irimbi gushyingura, akubwira ngo zino ndabyo zindi nzishyise chéri wanjye, ni kuri Saint Valentin. None se ko mbona ari ibihuru, chéri wawe ni urukwavu cyangwa yoroye inkwavu? Uretse ko nkubwire, sibyo? Ntabwo uzi ko uyu munsi ari kuri Saint Valentin? Ese Saint Valentin ishobora kumushyirira, ariko ashobora kuba yoroye inkwavu nimba atari urukwavu. Oya, dore rero muri kariya gashyamba k'amahumbezi kari hariya. Yende tutabyo kubigendaho n'ibyo we na chéri wawe. Singa neza ibi bintu bitaza kumufata. Oya, byihorere, ntagire umuntu ubikoraho n'umwe. Gusa natwe reka tujye kureba kavukire, wamenye ko ntarakwirimba atigeze ahagera. Tujye kureba turebe ko nta kibazo yaba yaje. Ahubwo nimugende izi ndabo zitari zanuma. Ntabwo murako nazanye kupakupa. Urashobora kuba ari urukwavu. Murako nazanye na kupakupa rwose. Ngaho nyine genda, genda. Udupapa Genda, genda. Aho se mwana, tuvuge ntidusubire ibindi mwana, turabigenza gute ubu kavuke koko rubasha kwihangana? Ese atihangana, natihangana urumva ari buze kubigenza gute? Nyine agomba abyihangane. Nta muntu nawe kiriya gihuru cyose ngo ni chéri we. Cyakoze kubwira impano ziragwira iriyayo. Niyo kwahirira ibihuru. Cyakoze cyanyereka chéri. Chéri we ni urukwavu, ariko icyo nyaka chéri we ni urukwavu, twigendere. Tujye kwirebera. Turekane n'abanyarukwavu mwana. Mana yanjye, si koko chéri uyu munsi noneho yankoze ibiki koko? Ko yajyaga ambwira gahunda tugahura ku gihe nk'uko yabimbwiye, noneho ubu yabaye iki kweri? Si koko nabona ko narambiwe no kwicara hano njyenyine? Sha, sinzi icyo ari bumbwire none pe. Mutima bébé, iyi natinze. Sha, ntabwo ntinze cyane nkurikije udushya mfitiye. Chéri rero rwose umbabarire natinze. Kandi urabizi ko uyu munsi ari kuri Saint Valentin none. Ese ahubwo nyine ko watinze ukikibona? Oya chéri, ntabwo natinze, buriya nari ngitegura ibintu ngomba chéri. Ese ubundi chéri, ko niba utaje wambaye umutuku n'umukara, ibi ngibi wambaye ni ibi? Ni ngibi se wambaye? Wari kwambara umukara n'umutuku. Byaba byanandenze. Nkuko nanjye nari Nari mfite amatsiko yo nasohotse. kureba ibyo wanzaniye, ntabwo nari nitaye ku mwenda. Ehe, ngaho noneho bumva amaso rwose, bumva amaso. Ntayabumva. Yabombe rwose. Ushyikiye. Ariko we nta kintu ntazaguha. Ariko Mana yanjye we! Se ni ibi? Ako ni agakoresho kabanziriza ibintu by'impano nyine ngiye kuguha kano kanya. Ese ibi bihuriye na Saint Valentin? Yego nyine, itonde se, bumba amaso, bumba amaso. Ntayabumva. Gereza ushyikira rwose. Shyikira rega, nakubwiye ko nta kintu ntazaguha. Bise ni ibiki? Ni ukuvuga ngo izo ndabyo rero uzazijyana uzitere, nizimara gukura ubwo uzajya ucongesha nyine nk'iyo makasi mbese mu gihe ntahari. Ariko ibibazo biragwira Ese koko. urumva nawe Ubu ibi ukunda? ni byo byatumye unyicaza hano umunsi wose? Ubu koko wanyirije ahangaha Urabona umukobwa kubera ibi bintu, ibi bikasi byacitse, n'ibi byatsi baha inkwavu. Urabona umukobwa nkawe koko naguhereza ubwatsi bw'inkwavu koko? None se atari bwo uri kubona? Izi ndabyo ziva hanze, niyo mpamvu utazizi, zijya kumera nk'ibyatsi by'inkwavu. Ubu umuntu ukuzanira impano koko ingana gutya uzi ko Ahubwo ni n'iy'abasazi, nta nubwo ari iy'abana. Nta n'umwana ufite ubwenge bungana uzi ko gutya. zino ndabyo nazikuye Hari hanze umwana koko. ugira ubwenge bungana gutya ku buryo wajya kwahira ibintu baha inkwavu ukaba aribyo nzanira njyewe, wiriwe unyicaje hano umunsi Ko chéri, wose? reba ukuntu nabyambariye rwose. Ngubu uri kubona koko nta Nabyambariye koko nibyo. Ntajyanishije. Gusa chéri, koko wanze impano nkuzaniye koko? Si umuntu ngura indabyo hanze nzizane nizihiwe n'iki, n'ikoti naryo nari.